Celebration. Celebrate. Peaceful team. Nzaharanira okay. Peace. Kandi nzi ko ubuzima butera imbere, abagukunda n'abakwanga, abagukunda ndakomeza nabo abakwanga, bigisha ibyiza byawe nabo bazakugira, sinzanira inyungu zanjye bwite, ahubwo nzanira inyungu z'isi yose. Buri wese muri peace biramureba. Iyi ni inkingi izatuma ikipe yacu ihora imeze neza, kandi byaratangiye ko nta mu mikino itandukanye dukina, iyo tumanutse mu kibuga ikipe tugiye iratitira. Ntawe umutsinda, ntawe ubacaho, bakina neza bakageza impira kuri ba rutahizamu bacu. Ba rutahizamu bacu barakwakwanya bagati imbere z'amakatsi umuri bashotse, sinakubwira indwara zikanyeganye warasigo. Aha mureba rero turi kuzamuka kwa Rujugiro. Aha mureba ni kwa Rujugiro, turi kuzamuka kwa Rujugiro. Murabibona, ibyishimo ni byinshi. Murabona ibikombe hano inyuma. Ibikombe ni byinshi cyane. Murabona ko hano ni kwa Rujugiro turi kuzamuka. Ni celebration y'ibikombe, ni ugutambagiza ibikombe mu mujyi wa Gikondo cyangwa se mu mujyi wa Gikondo. Umuntu anavuze mu mujyi wa Gikondo ntabwo yababeshye, ariko ni Gikondo hose. Ariko nk'uko hava abakinnyi bakomeye cyane, n'aba peaceful team bagomba kuvamo. Dore nk'ubu tugiye gutanga umwana uvuye mu cyiciro, uvuye hano muri centre ya Peaceful Team Football Academy akerekeza mu cyiciro cya mbere, aho agiye gukoramo igeragezwa ry'ukwezi kose. Uri kumva ko ni akazi kaba gakomeye cyane. Murabona celebration rero hano, abana barishimye cyane. Murabibona, ni ibintu, ni ibirori byiza cyane, ni ibirori byiza cyane. Buri wese uri bucikwe n'iki kirori, ariko ushobora kugera kuri live ya YouTube ya channel ya Peaceful Team Football Academy ugakurikirana, ukareba bino bikombe. Ni ukuri ni ibikombe ikipe ya Peaceful Team byose yatwaye guhera 2016 kugeza uyu mwaka wa 2024, aho yabitwaye. 2016 igikombe cyaberaga hano Igikondo, cyaberaga hano aho bita, basanzwe bita Bwerankore. 2016, ndagira ngo icyo gikombe murakibona. 2016 cyatwaye 2016. Icyo gikombe murakibona, 2016, 2018, 2019, ibi murabibona nabyo. 2020, mbere y'uko Covid iza, nacyo murakibona nyine, turabyishimira. 2022, murabona ni igikombe kinini cyane. Uwo ugiteruye ni Martinelli, nawe ari mu bantu bazajya kugeragezwa nyine mu cyiciro cya mbere nk'uko tubabwira. Ni ukubona ko ni ibintu bikomeye cyane, ni ibyishimo, ni ibyo kwishimirwa ekipe yagezeho. Murabona abana bambaye neza, bambaye Peaceful Team Football Academy, ni ibintu byiza cyane. Aha tugeze rero ni kwa Rujugiro. Twenda kugera ku gipangu cyo kwa Rujugiro. Murahabona, ku basanzwe bazi hano kwa Rujugiro nyine, cyangwa se aho Isibo TV ikorera, twenda kuhagera. Nituhagera turahakamera muhareba. Ariko ni ukuvuga ngo tugiye kuzamuka hano kwa Rujugiro, aho turi buhite tumanukira aho bita, bakunze kwita mu Gashekero. Ni ukuvuga ngo tuturutse aho bita Kimisange, turamanuka tujya mu Kobo, twishimira ibikombe, turagenda ku isoko ry'amakara, niyo musanzwe muhazi. Byari ibyishimo, byari ibirori gusa. Abaturage bari bahagaze ku muhanda, biteguye kino kirori cya Peaceful Team Football Academy, bari babyiteguye. Turagenda tujya hariya isoko rya Gikondo riba. Ni ukuvuga ngo byari ibirori gusa, byari ibyishimo. Ni ukuvuga ngo turagenda hano kuri Merezi ya mbere, turazamuka. Ubu niho tuvuye rero, twerekeza kwa Rujugiro, tuzamuka.